Rayon Sports igihe cyose ari kuboneka impamvu zo guhagarika kwa champion gutegura imikino ya gishuti tubyemeranye tubwizanye kuri Rayon Sports nta mafaranga afite ntago ari yabona amafaranga guhemba kandi uhemba ku itariki 5 kandi uku kwezi kwashize ntago bahembye abakinnyi bivuga ngo ku itariki 5 ejo bundi z'ukwezi kwa 11 baraba binjiye mu birarane by'amezi abiri bari gukora ibishoboka byose ngo barebe ko babona kumwe amakuru mfite nuko Rayon Sports itaragwiza na miliyoni byibura 25 byibura kimwe cy'akabiri cy'asareri bahemba uko bahemba hafi miliyoni 50 n'utundi turenga bikavuga ko rero bashaka gukoresha iki gihe ngo bongere barebe ko bakusanya amafaranga bagende bongeranya barebe ko babona miliyoni 50 bagahemba ukwezi kumwe hagasigaramo ikiranye cy'ukundi kwezi kumwe ibyo ninde ubikora ibyo ninde wabigira mu ruhare murabizi ko score yabaha amafaranga ibigomba kuba murabizi neza yuko amafaranga y'abaterankunga banyu babara yabahaye bandi mukayagoramo abakinnyi ubu nahanya bareyo ho kwitanga binyuze mu mafani club yego ariko bikongera bikananyura no kukuza ku kibuga mukareba match mugatanga amafaranga yo kwinjira rero niyo nka icyo ni cyambere muzitabire mufashe kipe kubona amafaranga ni niyo mpamvu polisi yaje kubaha umusada nta amafaranga polisi zatwara reka reka polisi avandame yabura ibindi bikombe n'ibindi ariko ikizwe amafaranga hano hiri umva yabuze kirye ari yawe ati mwijyanire nta mwishyuza ibyo mushaka ni muhemba ngabo ngabakaba yishimye natwe tuzanyurwa na polisi n'undi turi abantu bakorera igihugu ntacyo bidutwaye kubona abantu bacu bishimye ingingo ya kabiri ikipe umutoza yabisubiyemo kenshi nibuke ko atakoranye nawe pre-season ari kuyityariza match zikomeye muri shima rero ariko ntimurakina niyo polisi muri shampiyona ntimurakina na Kigali muri shampiyona ntimurakina na APR muri shampiyona biragaragara yuko test twuzi zigena nyine ku ikipe ikomeye cyangwa idakomeye Kigali ntabwo twari twazibona muzikora yego na APR ntirazikora ariko ntabwo mureba ibya APR mureba ibyanyu twari batsaba makipe yahuye nayo na Rugaju Aline ni Gasogi agomba kuba afite ikipe ikomeye waba uri umureyo se ntuze kureba ko ikipe yawe iri kwitwara mu kibuga iyo ni ingingo ya kabiri kureba ikipe uko icyazwa ayitegurira amagrarande vari imbere ingingo ya gatatu hari statement mujya mukora niwumva tuvuga ngo abafana ba Real baririmbye ngo ngire Real Madrid ngire Real Madrid ni ukwitsinda hari ibintu abareyo mbabonana mu magambo ntajya mbabonana mu bikorwa hari ukuntu mugira amagambo aryoshye mwanarushije n'amakipe yose yo mu Rwanda kugira amagambo yo kwitera icyotezo ubwanyu nuko hari n'iryo mwavumbuye sinzi ko hari n'irizari rusha imbaraga mu mateka y'u Rwanda ureye uravukanwa nese niba buvukanwa uryamye mu rugo utegute kandi rero gukina ngo umunsi Rayon Sports izakina ntuzayoberana nese uzamenyekana ute muri stade harimo ibihumbi bitatu muri stade ijyamo ibihumbi kavunganire kuri tame mu bare namwe ari ahantu mu ngusha kavunganire kuri iyo ngingo kavungire makano kamwe kwivugiye ubundi abantu bafite umugenzo umuco w'umupira w'amaguru umufana ukunda ikipe abonye n'amerwe yo kureba imyitozo ntabwo ayitesha cyane sinzi ukuntu ushobora kuvuga ko ukunda ikipe ariko kubera ko itakinnye na APR itakinnye na Kiyovu ifite match n'ishaka ibi ya gicuti wange kujya kwireba ku mafaranga make baguciye uyikunda gute udakunda kujya kureba abakana si mwiza kuwa gatanu saa 12 weekend abantu bavuye mu kazi reka kanyere kabo ka 72 ndashaka gusharenjinga bareyo nibwo ndi bubone ko munakomeye ibi bintu byanyu maze igihe mwitaka nziza ni nazo mpamvu bya nyamukuri ruti kuba kinyi fite irakomeye bro niyo kipe ikomeye eh 11 ikwereke ikwereke ni ikomeye wewe nagubeshe ikwereke igipima atansiyo statement yawe rwose wayiburana no muri atazurana abanyamahanga bayo bakomeye barahari iriya police niyo kipe 11 niyo kipe ifite 11 yawe nko police izakina na Rayo kwa gatano
kuko hari abanyarwanda bagiye muri equipe nationale abo ba pass n'abazamu ba patience buryo bari abakina kugira ngo batange balance kuri kota y'abanyarwanda ariko ubundi 11 tipe b'abanyarwanda muhajira arimo na tayice barimo uretse gato ubundi abanyarwanda bandi n'abayo kuri match ya gicuti kuri match ya gicuti barahari rega oya barahari ubyo mubwiye kuri match tayicaraye n'ibitego bye biri nasi polisi z'abayemere gukoresha mediane y'abanyamahanga bayo yari yaraguriye confederation bamusanga n'abandi z'abayemere kumanura mu musanga ari kumwe na bigirimana bedi undi ninde undi ni ntoze eh musanga henley abedi ubwo nabamuhajiri nabakuki aho ngaho nabamuhajiri bakukiba nibwo izabemere gukoresha umuzamu umunyamahanga muri isezo ubona ko amaze kwidecida muri championat azakoresha umunyarwanda eh ah kugira ngo babe umuzamu wabo wa mbere n'umunyamahanga n'umurundi Lionesime nta mukinnyi urusha Ashraf Mandela kuri nawe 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 David Chimezi yego kuri gatandatu ndize Samuel arahari arahari cyane kuri gatandatu nawe ni umurundi azaba ari Hanze umuretse ararya bench ararya bench kuri gatandatu usanga ku munani bigirimana abedi ahara nari amaguye nari amakwisiye ku 10 azaba no kuhajira ashatse ahashyira muhajiri ni sawa uruhande rumwe afite wa mutipe wa Madrid ubugande itwa Katerega itwa Katerega Katerega agenda cyane urundi ruhande mu gica Didier Taichi acye bagenda nka drone umwana wacu mu gatsata ane Rage rutayizamu wa mbere mu champion wa Rwanda walahi Murera ngo bakirongo bakirongoza kirongoza ari bench kirongoza ari bench polisi babarira naka kagabo bakuye muri bugesera kakanyanije raga chukuma odiri bakuki bari hari ha abwi match turegura yogesa abwi match niyo kogesa turimo turaclosinga kuri ingingo abanyarwanda ko baryohewe abariyo bashira amatike muri systeme bashira amatike muri systeme hakiri kare abantu bagiye nibura amasaha 48 yo kugura amatike negeza ko agomba kurara arimo bagatangaza n'ibiciro abafana bakagura ikindi tukaye gushimira Rayo kihariye noneho kwayikoreye ibyo tugomba kuyikora nka radio Rwanda kuyifasha kubona abantu ubwo bazaje zahura bukungu ariko nzahura bukungu twishimire ko muri ibi bihe haba hagiye kuba kantu kaga treve ko kwigunga abantu bakabaririnye abanyamupira idushakira byibura ahantu twasohokera tukabaturi kwa gatanu umva nta yindi rinye nge naba mfite gatanu rwose ni abantu rero mbere yo kujya gusoma agacupa kumugoroba babanza kunyura ahantu nyine bakareba match bakaryoherwa match ya saa 12 izarangira saa 5 ni amasaha meze yo kwiterera rero busesengwa ibijyanye n'amatora n'impamvu amatora ari gutinda n'ibindi byinshi by'imigabane n'ibindi bizabitegura ingingo yabyo n'abatumirwa bagomba kubisesengura mu bitotse ahubwo dusoreze muri Champions League nanone ni umunsi nanone tuza gusoza wa gatatu wa UEFA Champions League gusa hari amakipe na tecyotezo nk'ikipe ya Semiratsinde mu rugo Club Brugge ibitego bya Tijani Reinders zeno mubirigi na Christian Pulisic indi kipe itwaye neza cyane ikipe ya Monaco abafaransa tension muri sezo Champions League ameze neza abanyagiye Crivena ibitego bitanu arimo igitego cyiza cyane nakunze cy'umusore bita Wilfried Singo numukinnyi hagati mu kibuga mu Nyako d'Ivoire mwabonye muri Afcon ateye ubwoba yari ku muzinga w'ishota tse igitego cyiza ariko man of the match abaye Takumi Minamino hanyuma rero ubwo uyu mugoroba hari mikino ya UEFA Champions League ikomeye cyane hari nka ka match ko kwisa saa 12 na 45 kaza guze equipe ya Atalanta na Celtic bachekeza ahangaha ntacyo kubaza Atalanta abademora rukumana igomba kurasa Celtic niyo Dortmund yerutse kunyagira yego ngira ngo birindwe aha rero muri Gorilla Games Atalanta bookmaker avuga ko itsinda bitatu kimwe simbona hari imbaraga zahagarika Atalanta mu rugo kukurasa equipe ya Celtic sin Brest Stade Brestois kuri Stade Ruduru umujyi wa Genk ga iraza kuba akire equipe ya Bayern Leverkusen nekeza ko Brest baraza kwihagarika Brest iragerageza kuba yarwana ariko qualité ya Leverkusen n'umupira mwiza aba badaje bakina Boniface utsokora impanuka y'imodoka yakoze impanuka ikomeye ariko nubi bigira ikibazo kuko yameze neza nta yageze akaruko muruhura donc atuze umutwe ariko match aza kwikira ariko ndabona muri equipe bajyanye ariyo wenda yamukuramo ntabwo bacavorinze ari doubtful mate arimo ariko ashaka kumukora kamukora mfite Patrick Schick yego nta kibazo gihari cy'abaza bafite abakinnyi beza babo yameze neza hanyuma Atletico Madrid ya Diego Simeone kipi unpredictable sata turazi ko bakira ikipe yari irere yatsinze Real Madrid reka mbabwire ibi bintu ko biri
Kristo arahari barahari bose iratsinda iratsinda itsinda nabi ariko igatsinda hari zindi matches zo kureba nk'ikipe ya Liverpool Madrid ni nk'umwana udakunda ibiryo ugaburira kugoya ariko akarya.